Imana yaradukunze kubw'urukundo yadukunze yemeye gutanga umwana wayo aza kuducungura. Twahimbye indirimbo ya mbere tuyiririmbira mama. Mama arangije yumva ni nziza aduha motivasiyo aratubwira ati mukomereze aho. Kuva icyo gihe twakomeje duhimba izindi ndirimbo gake gake kandi twishyize hamwe nk'abavandimwe. Ahazaza h'umuziki wacu twebwe intego yacu ni ukuvuga ngo ntabe ari twe tumenyekana ahubwo Imana mu ijoro aba ariyo imenyekana. Ni ukugira ngo tumenyekanishe ubutumwa bw'Imana ku isi yose. Ndabaramukije kandi reka ngushimire wowe ufashe umwanya ugiye gukurikirana iki kiganiro. Ngushimire ko wemeye gufata umwanya wawe ukagifungura. Niho dutera imbaraga zo gukora ibi biganiro. Kuri kamera zacu mwabibonye ndi kumwe n'abana b'impanga. Murahora? Muraho neza. Muraho neza. Kumvuze ngo muri impanga se nibyo muri impanga koko? Oya. Komusa cyane. Ntabwo turi impanga turi indaheka. Indahekana. Indahekana n'impanga se batandukaniye? Impanga ni abana baba baravutiye ku munsi umwe. Ariko indahekana baba baravutse ku igihe gitandukanye. Yego. None se ubwo kuvuze ngo ni indahekana ngo mwavukanye igihe gitandukanye, ni ukuvuga ngo mwavutse uyu munsi ndavuka ejo? Oya, twavutse mu myaka itandukanye. Umwe yavutse mu mwaka wa 2008 utavuka 2007. Mukuru se ninde? Nuriya? Oya, ni njyewe. Reka noneho rero dutangiye ikiganiro cyacu, mutangire mubanze mwibwira abakunzi bacu babanze babamenye neza. Amazina yanjye nitwa Emerusenge Kamikazi Sharon. Emerusenge. Naho mugenzi wawe? Njye nitwa Irakoze Keriya. Keriya? Sharon. Sharon. Keriya na Sharon. Bo, bambwiye rero ko muri abakristu. Noneho kugira ngo abantu bemere ko muri abakristu koko, reka mubanze mubasengere. Si byo? Ninde uri busenge? Cyangwa murafatanya? Uwiteka Mana dukunda turagushimiye turaguhimbaje izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tugushimiye ko wabanye natwe umunsi wose wongeye kutugarura hano tugiye mu mwuka w'abazima ubishimirwe. Wabanye natwe rero uduhe iki kiganiro kirangiza amahoro nta gikuba gicitse nikirangiza turagushima. Komeza kubana n'abakurikiye cyane aho umugisha tubigusabye tukwizeye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Sharon, ubundi musengera he? Turi abadivantisite. Abadivantisite b'umunsi wa karindwi? Yego. Kuki se ariho mwahisemo kujya gusengera? Kubera ariryo dini twatekerezaga ko niryo dini ry'ukuri. Keri, nibyo ra? Nuko twavutse dusanga ababyeyi bacu ariryo basengeramo. Ntabwo twari kwitakanya idini ry'ababyeyi bacu, twakomeje inzira batangiye. Ni iki se wabonye cyiza mu badivantisite ushobora gushishikariza undi muntu akavuga uti rwose mu badivantisite w'umunsi wa karindwi icyiza cyabo ni iki ngiki? Mu badivantisite w'umunsi wa karindwi bakira abantu neza, babigisha inyigisho z'Imana, bakabigisha mbese ibyiza byose, ibitangaza by'Imana byose. Ubwo karagaciyemo rero, reka noneho tugaruke ku kiganiro cyacu nyirizina. Batubwiye ko muri abahanzi. Reka noneho abantu mubanze mubakire, mubanze mwivuge mbega, ku buryo abantu babanza bakumva n'amajwi yanyu neza rwose. Imana yaradukunze kubw'urukundo yadukunze yemeye gutanga umwana wayo aza kuducungura. Amen. Amaraso i Karvari none turiho kubw'urukundo Imana idukunda
yemeye kumutanga Uwiteka Imana ikomeye yuzuye urukundo rwinshi isingizwe iteka Uwiteka Imana ikomeye yuzuye urukundo rwinshi isingizwe iteka Wow, ni byiza cyane. Harya Sharo ufite imyaka ingahe ubundi? Ufite imyaka 13. Naho Kelia? 12. None se ibintu byo kuririmba mwabitangiye ryari ko mukiri abana? Twabitangiye umwaka w'ibihumbi 2017. Hari umuzungu wadutozaga. Noneho nyine yaradutozaga adufasha kuzamura impano yacu. Noneho natwe nyine kubera ukuntu twaririmbaga twakumva amajwi yacu tumenya ko twifitemo iyo mpano. Ubwo se umuzungu mwari mwahuriye he kugira ngo yemere kubatoza kuririmba? Yadusanze ku kigo cyacu aho twigaga ariko ntabwo twari twe twenyine yari groupe y'abantu benshi. Twaririmbanaga n'abana benshi yaje atoranyamo mu kigo. Ne adufasha kuririmba. Ubundi se mwiga mu wa kangahe? Niga mu wa mbere secondaire. Naho Kevin? Nanjye niga mu wa mbere secondaire. Kuba watangiye kareza? Mukuru wanjye we yatangiye afite imyaka yo gutangira. Noneho mama abona ninzajya nsigara mu rugo ndi mutoya nzajya ngira irungu. Zari kubagana? Noneho twembi atujyana ku ishuri. Noneho tutangira gutyo twari tumeze nk'aho turi impanga. Noneho turatangira dukomeza kuzamuka gahoro gahoro ariko tutangira gusiganaho gahoro gahoro. Noneho babona ngeze kure ndi mutoya babona ntabwo bamvana mu ishuri ndakomeza ndiga nkajya mbona biri kuza noneho nkomeza kuzamuka gutyo. Muri se mwiga ku ishuri rimwe? Oya. Kugeza ubu ntabwo twiga ku ishuri rimwe. Njye niga Remera Katolike. Njye niga GS APGMUS. Kiri Rwamagana. Ubu se wowe umuhanga ra? Oya ntabwo navuga ngo ni njye muhanga. Nyine twese ni nk'aho tungaye ubwenge. Tugenda turushanyaho gahoro gahoro. Ngaho twigarukiye ku mpano yacu y'ubuhanga yo kuririmba. Uwo muzungu rero arabiba yagiye arabibatoje n'urumwe mwaje gufata icyemezo gute cyo kuvuga ngo reka ngo twe none twishyire hamwe nk'abavandimwe tujye turirimbana. Twatangiye duhimba indirimbo twahimbye indirimbo ya mbere tuyiririmbira mama. Mama arangije yumva ni nziza aduha motivasiyo aratubwira ati mukomereze aho. Kuva icyo gihe twakomeje duhimba izindi ndirimbo gake gake kandi twishyize hamwe nk'abavandimwe tugakomeza turirimbana tukaririmbana ku rusengero no mu tukaririmbira n'abanyeshuri twigana. Ubu se unuvuga ngo ku rusengero mujya mujya imbere y'abandi mukaririmba? Yego. Tukemera kubaha umwanya mukiri abana bangana gutya? Yego. Barabyemera kuko ntabwo bavangura ngo uyu ni umwana uyu ni umuntu mukuru. Twese icyo impano wifitemo uba wemerewe kuyigaragaza. Nuko rero ubwo indirimbo ya mbere mwayihimbye ryari? Indirimbo ya mbere twayihimbye nyine muri uwo mwaka wa 2017. Uwo muzungu akibatoza? Ee. Kugeza uyu munsi mumaze guhimba indirimbo nka zingahe? 12. 12? Ni mwese muziyandikira cyangwa hari umuntu ujya ubafasha kuzandika? Nta muntu udufasha kuzandika. Tuzandika nyine ko turi babiri. Turahimba tukaniyandikira. Niko kere ko mukiri abana mukureho amagambo ahagije yo kwandika indirimbo. Ku indirimbo zisaba haba harimo ubuhanga bwinshi. Ni muyo mwaririmbye numvishemo amagambo atapfa kuririmbwa n'umuntu wese ubonetse. Mukureho ubwo buhanga bwo
kukubasha kwandika indirimbo tugenda dutekereza amagambo amwe namwe tukayandika tukanonosora indirimbo noneho twamara kuyinonosora tukagenda tukaririmbira mama akagira amagambo adukuriramo akagira n'ayaduha ntabwo ari ukuvuga ngo nitwe tuyiyandikira dufite ubwo buhanga nyine na mama aradufasha tuka mbese twese tukakora indirimbo ikamera neza kugeza ubu sehari indirimbo mwari mwabasha gusohora ngo muyishyire hanze ku buryo abantu bayimenya cyangwa murazihimba mukazandika mukaziririmbira gusa hari indirimbo twajyanye muri studio ariko ntabwo twari twabona ubushobozi bwo kuzikorayo ziracyariyo nuvuga ngo zirakoze ariko ntabwo murabasha kuzishyura ngo zive yego zimaze nk'igihe kingana iki ziri muri studio zimaze nk'amezi atatu batangiye kuzikora yego indirimbo ya mbere mwanditse murayibuka ngaho muyituririmbireho none cyangwa niriya mwaturirimbiye ngaho muturirimbiye ku ndirimbo ya mbere mwanditse abantu bumve n'uburyohe bwayo twaracunguwe ubwo yajyaga ku musaraba igitambo gihoraho cyari kibonetse amaraso y'intama n'amaraso y'intungura ntibyari bihagije ngo tube ducunguwe twaracunguwe ubwo yajyaga ku musaraba igitambo gihoraho cyari kibonetse amaraso y'intama n'amaraso y'intungura ntibyari bihagije ngo tube ducunguwe bose ubu nimwe mwiyandikiye ko amaraso y'intama ay'intungura bitari bihagije kugira ngo tube ducunguwe cyangwa hari uwabibabwiye hari uwabibiye ako kabanga oya nyine no gusoma bibiliya amagambo menshi anava muri bibiliya turasoma tukareba uburyo kera batambaga ibitambo noneho umwotsi ukazamuka ku mana bikagaragara ko igitambo cyemewe ariko imana iza kubona ko guhora wica itungo iza gutanga umwana wayo w'ikinege araza aradupfira noneho aho kugira ngo tuzajye duhora dutamba itungo amaraso arabirangiza ukajya usenga isengesho rikemerwa ukanababarirwa aho kugira ngo utange amaraso y'itungo ahubwo ugasenga amaraso ya Yesu akaba ariyo aguhongerera se watangiye gusoma bibiliya ryari kukiri umwana koko natangiye gusoma bibiliya mfite imyaka itanu ni nabwo natangiye kugenda mu nsengero nkabwiriza ese ubu imyaka itanu wari uzi gusoma ahubwo imyaka itanu ari ndi mu wa mbere cyangwa baragusomeraga rimwe baransomeraga bakananyigisha gusoma bakansomera bakampa amagambo nkayafata mu mutwe ariko nanjye nkagirayo nkuramo make nayafata mu mutwe nkagenda nsobanukirwa kurushaho ngaho mbwira umurongo ujya ukubaka muri bibiliya kavuga uti uyu murongo niwo unyubaka koko umurongo unyubaka wo muri bibiliya ni zaburi ijana na cumi na gatandatu niyo unyubaka cyane ivuga ukuntu umuntu atakira imana yarangiza ikamusubiza uburyo ntabwo nyibuka neza ndaza kuyisoma n'indi kubwiriza niko sharo nawe usigaye usoma bibiliya cyangwa ni kera wenyine uyisoma ndayisoma wowe watangiye kuyisoma ryari se natangiye kuyisoma mfite imyaka itandatu nuvuga ngo mwatangiye kuyisomera rimwe rero yego uwo murongo nyine igihe mama yabaga mama yaratwicazaga na papa tukicara bakadusomera bibiliya bakatubwira amateka ya bibiliya nyine bakatwigisha ijambo ry'imana mu gihe bakatwigisha rimwe natwe bakatwigisha kuyisomera uwo murongo ugufasha muri bibiliya ni uwe umurongo mfasha ni itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere avuga ukuntu isi yari imeze icyo gihe imana mu bushobozi bwayo ukuntu isi yari itagira ishusho nyine
yari ubusa bose ariko ubu ngubu mu bushobozi bw'Imana mu mbaraga z'Imana yarayituremeye nyine nibyo impamvu iryo somo rimfasha binyereka ko icyo gihe ubwo nta kintu cyari kiriho ubu kikaba kiriho binyereka yuko n'ahazaza hazaba hariho ibindi ku bw'Imana ndumva munyemeje ku bintu byitwa bibiliya no ku n'ababyeyi gusa babibigishije cyangwa ari n'ahandi hantu mukura kuko ndumva ababyeyi banyu ahubwo batangaje kuko ndumva ari bo bapasiteri banyu nyine baradufasha baka bifuza ko twakora neza tudakoze nyine nk'abikigi bifuza ko twakora dushimwa n'Imana n'abantu abikigi se mbona bameze bata abenshi bikigiye ntago Imana yabaye ntago ikivugwa mu mitima yabo barayibagiwe basigaye bashayisha aho kugira ngo umwana abyiruka ashimwa n'Imana n'abantu ahubwo akabyiruka se na nyina baramuteye umugongo nawe aho izo nama zo kubona aho yakabonye inama za se na nyina akabona inama z'ibico mibi aho kugira ngo rero akure neza agakura nabi kubera atabonye neza nama z'ababyeyi ko twebwe ntabwo bemeye ko ari uko dukura batubaye hafi kere uwab'iki gihe ubona bameze bate abana b'iki gihe ntago bakunda kumva bakunda kugenda bazerera bakajya mu bikundi bibi mu bigare bagendera mu bigare akaba nubwo aza akatangira kukubwira ibyiza ngo by'ibyo bigare ibintu bakoreramo ariko wowe kubera ugira imico myiza warabonye za nama z'ababyeyi ntubyiteho ahubwo ugatangira kumusobanurira ibibi by'ibyo bigare usara abana mujya mwicaza mukabagira inama byaba ngombwa mukanabigisha ku ijambo ry'Imana ubwo baba bari kuza hano batubwira ukuntu batubonye kuri YouTube tukanababwira impamvu tuba turi kubivuga ni ukugira ngo tuzamure Imana abari imenyekana aho ku ishuri se ntago ujya ubwira abagenzi bawe kugira neza ku Imana ku ishuri ndabwiriza yari ku isabato nkabwiriza nyine ubugira neza bw'Imana no uretse mu isabato aho mwigana abandi badakijijwe kuri asambrema hose no mu ishuri mfite bibiliya muri bag bikaba ari nko muri break nicara mu ishuri ndangije nko kwandika note gasoma bikaba hazanye n'abandi bana bake tukasomana tugasoma muri bibiliya Uretse se wenda ibyo byo gusoma bira ni iki none tugarutse ku muziki wanyu mwumva intumbero yanyu ari iyihe mwumva muteganye cyangwa se mutegura iki ku hazaza h'umuziki wanyu kumva ahazaza h'umuziki wacu twebwe intego yacu ni ukuvuga ngo ntaba ari twe tumenyekana ahubwo Imana mu ijoro aba ari imenyekana rero intumbero yacu y'umuziki ni ukugira ngo tumenyekanishe ubutumwa bw'Imana ku isi yose numva muzabigeraho rero gute binyuze mu zihe nzira twumva tuzabigeraho hamwe no gufatanya ndetse no kumenya icyo dukeneye kere nibyara nibyo hamwe n'Imana byose birashoboka mu buzima busanzwe tuzajya dufatanya noneho dukomeze kwagura umuziki wacu tukajya tunasenga Imana ngo ibidufashemo uretse se wenda ababyeyi mama ujye ubafasha kwandika indirimbo no kugira nta wundi muntu ubafasha mu buryo bwihariye cyane kwenda mwambwiye ko indirimbo ziri muri studio ariko zitararangiza kwishyurwa nta wundi muntu ujye ubafasha wenda yaba mu buryo bwo kugira ngo ibyo bikorwa byose bikorwa n'izo ndirimbo ne zibe zavamo nawe ababyeyi bacu gusa nubwo ngo kugeza uyu munsi murakimenya nta muntu wari wabasha kubatera inkunga nawe nese ubwo ngo ntimuzacika intege ntihari igihe muzagera mukumva mucitse intege oya Imana nibona yuko bikenewe izabidufashamo.
ariko twebwe nta gucika intege tuzakomeza umurimo twatangiye tuzakomeza ngaho rero mwongere mudushyiriraho kandi karirimbo kamwe tubone gukomeza ikiganiro cyacu ndashima Yesu wancunguye n'amaboko yombi ndamusingiza aho yankuye ni kure cyane iyataba Yesu simba nyiriho yaguse zeranije kwiza guhumugisha maze mwumvikana ko uzayikorera bikore mazurebe izabikora ntabwibeshya yaguse zeranije kwiza guhumugisha maze mwumvikana ko uzayikorera bikore mazurebe izabikora ntabwibeshya izabikora namwe rero muzatera imbere reka tubyizere si byose nimuyizeye se none se nyafite ikibazo nk'ubuko mama abwiye ngo nimudushyira kandi karirimbo ntimubanze kubyumvikana mama muzi indirimbo mugiye kuririmba tuba twabyumvikanyeho hakiri kare mama abyumvikanyeho nose muzi ko mama utazaho muri buziririmbe igiye muri buziririmbire mama muzi iyo muri buhite mukurikizaho nyine igihe wenda tuba tubonye umwanya turangije imirimo turatondeka hagize umuntu udusaba ngo tumuririmbire indirimbo twamuririmbiriye gutyo gutyo tukazitondeka nose ubundi uretse nk'uko wenda tuba tukoranye ikiganiro ubundi hari ahantu ibihangano byanyu wenda nubwo bitarasohoka bishobora kuba umuntu ashobora kuba wenda yabisanga yaba wenda aho murimo nko kwitoza cyangwa mugire ashobora kuba yababona yadusanga kuri YouTube channel yacu Kamikaze Kelly 250 nubwo ngo ibihangano byanyu niho mubishyira nubwo biba bitararangira gutunganywa ubwo rero abakurikiye Isezerano TV mwabyumvishe cano yitwa Kamikaze Kelly 250 mwajyaho rwose mukabaha subscribe mukabaha like mugasharing ibiganiro byabo kugira ngo aba bana bafite impano ingana gutya rwose ntizazimira tugaruke no mu buzima busanzwe niko sharo umva uretse iby'umuziki ubundi wumva ushaka kuzavamo umuntu umeze gute umva nshaka kuzavamo umuganga muganga kuki wahisemo kumva ko ushaka kuzavamo umuganga kubera njye nkunda gufasha abantu njye cyatumye nyine nabonye ahandi hantu nabafashiriza n'ahandi kuba umuganga nkajya mfasha abantu bababaye naho Kelly wowe se wumva ushaka kuzavamo iki njyewe mbonye ubushobozi nahitamo ni ibintu bibiri mba numva nshaka kuzava hamwe numva nzaba umunyamakuru ubundi nkaba umuganga utavurisha ibinini inshinge mbese uvurisha ibimera ibimera cyane cyane nibyo bikunda kuvura imiti iba igiye ikozwemo n'ibindi bintu byinshi nabyo bishobora kugutera indwara ariko ibimera ari igihe unywa umuti w'ikimera indwara wari urwaye ikagenda burundu hari umuntu usize uvurisha ibimera nduvuga uti uyu muntu azanabinyigisha ahantu twari dutuye hari umuntu w'umugorozi wari ufite mbese ibintu by'ibimera akajya tugenda akatwigisha bike bike tugenda tubimenya ariko na hano dufite igitabo kitwa tumenye kwivura iyo turwaye tugenda kurebamo tukivura utari ukugenda ngo dutakaze amafaranga tujya kwa muganga gusa nk'indwara uzi kuvura ni iyi ku buryo nazamubwira nti narwaye gutya rwose mvura agace k'ubuzima nako turakagera we ngiye nshaka nk'umwumbwe nti ndwaye ibicurane ntabwo wahita unangira umuti ibicurane nakubwira kapusine kapusine iyo uyiriye
mu minsi mike cyane ukayikoresha nk'icyumweru uba wakize uba wiyongerenga mu mubiri zakurinda n'iyo iyo ndwara yaza ushobora kutayirwara kubera ko ufite mu bwirinzi reka rero mbashimire kandi mbifuriza gutera imbere ku kiganiro kiza mwaduhaye mwakoze cyane kandi bose abakunzi bacu ku Sezano TV abo bana mwabonye barifuza ku muziki wabo uzatera imbere rwose mubafashe mu munasure channel yabo kandi ni hari n'ubundi bushobozi bundi mwabafasha kugira ngo indirimbo zabo ibihangano byabo ejeje bundi tuzabe tubibona ku hanze abantu barimo babireba barimo bavuga ubutumwa mu buryo n'isi yose ishobora kubibona reka rero tubasezereho ariko musezere n'abantu n'akaririmbo ubundi muhitamo nadusabira umugisha dusoza ikiganiro cyacu siko Icyo nsaba Uwiteka ni kimwe mpora nsaba nukuba mu nzu y'Uwiteka iminsi yose nyiriho nkareba ubwiza bw'Uwiteka nimba bazangirira nkitegereza impuhwe ze n'urukundo mfitiye ndabyishimiye kandi ndanabikunze kuba mu nzu yawe mwami kuko niho nduhukira nkanezerwa cyane ndabyishimiye kandi ndanabikunze kuba mu nzu yawe mwami kuko niho nduhukira nkanezerwa cyane wende se mbere yuko musenga ubundi uretse uriya muzungu wabafasha ku bintu by'amajwi uyu munsi hari umuntu mufite ushobora kubafasha ku bintu by'amajwi oya nawe kubera ko tukiri ku ishuri badutozaga amanota tugenda tuzamuka gutyo gutyo tumenya n'indirimbo ngo tukajya tuzihimba tuzi n'amanota yazo nasi uyu munsi iyo muhimba indirimbo mugendera ku manota cyangwa mupfa guhimba gusa amanota iyo tuzi njyana ntabwo tugendera ku manota amanota abera no kuyashaka biragorana ariko iyo twumvisha injyana n'amagambo tuyafite biba byiza cyane ngaho rero reka none hari wowe udusengera turimo dusoza ikiganiro cyacu Uwiteka Mana ihoraho Mana idukunda twongeye kugushima kutugejeje muri aka kanya tugihumeka ku mwuka w'abazima uhabwa icyubahiro aturinze muri iki kiganiro gisoje amahoro ndakwinginze ngo ukireba wese umuhe umugisha kandi umuhe kumenya ibyawe byose musabye tugezeye mu izina rya Yesu Kristo amen reka mbashimire ku bakunzi bacu wowe wari kure cyane ikiganiro ngushimire ku bw'umwanya wabafashe ngira ngo wenda hari uwe wakwifuza kuba yabavugisha yababona gute hari nimero ya telefone yababonaho tubona kuri 07/80/85/06 07/80/85/06 ni yawe se oya ni ya mama ya murakoze mwese mwemukurikiranye ikiganiro ibiganiro byacu byo ku Sezano TV byo birakomeza